Mana yanje niyemeje gukora ibigushimisha maze amategeko yawe azamuri ruhande. Ngo hari igihe kizagera umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mu ijuru. Bati nimuze bana banangura amarira twaririye muri iyi si mbi. Ngo nishimiye kuzakubona Yesu ubwo uzaba ugarutse kunjyana, ubwo uzaba ugeze ku bicu najye nanjye nze ngusanganira. Nisiniyo, burya uzi n'indirimbo z'Imana? Nshaka n'indi turirimba. Nese ko utajya kundirimbira? Buriya mu nzu ziyo njyamye ndakuririmbira, mba nahogoje. Sinzi muri sanga ngo njya nkuririmbira uduhinde. Mu Buyapani uduhinde ndi kuvuga indirimbo z'Imana. Ndagatama ka Yesu ndanezerewe cyane bitumugeri mwiza aje ndagira neza nuko nabindi niziye naho ngarukiye nuko nareshyaga. Ariko turimo tw'Imana ngenda tuzi twinshi kigaragara cyane. Reka nkurimbira kandi ndanyuzwe mu mutima wanjye fiti indirimbi bihumbi narindi jambo nshaka kuvuga usibye bigushima ngo witeka nje imbere yawe mbaye igikuri iki cibugwe nukuri n'indirimbo z'Imana. Nese saba cibugufi nese igikuri cyo buracyo giceye bugufi. Abantu bagufi bazajya mu ijuru mo baramubasuzugura. Buriya Imana ifite ukuntu iba yarakoze utumanyori twayo. Abantu bagufi bazajya mu ijuru gute? Umva bo babaciye bugufi kandi Imana ikunda abantu baciye bugufi. Noneho bo yabaremye baciye bugufi, urumva wabatanga mu ijuru baciye bugufi. Guca bugufi ni ndakubwiye ko ari ukuba mugufi. Kuririmbira se ndi wenda nk'indi muziki y'Espanyol izo ntabasha za bailando despacito ntiyubwoba
nakikubwira uyu munsi nawe ngusaba uyu munsi. Nicyo kintu ni iki utayibu umva turi hano tuye twembi kuri nawe hari iki cyo ushaka kumusaba kindi kirenze. Sinanjye kimwe y'ubwo. Ashaka kumusaba. Wea yaramu nagasajya mu ijuru. Nibyaha byiwe. Ariko ni mugufaciye bugufi. Guca bugufi naga ari ukuvuga ngo uri mugufi ukora ku butaka. Guca bugufi ni ukwiyeza imbere y'Imana ukemera Imana ikakuyobora mu buzima bwawe. Ko ni ugutuza naga ari guca bugufi. None uko nyengiye gusenga nge mpfukama kugira nce bugufi. Ehe cyangwa se kugira ngo basenga bapfukama. Kuki icyubahiro ni ikimana Imana niri hejuru ya twese. Nyine urumva guca bugufi. Abantu bagufi bafite umugisha. Ni ukuri kw'Imana. Ndakurahiye. Ko aruje se kutureba musangaye ahubwo simva mubwire ndaje nibagirwa ko narinje kureba mama wawe nsanga bibere mu mwuka nange ngo njye mu mwuka nange kureba mama wawe humura nagarire nje kureba eh uje ko mushagira gikize ese umubanganje na mama warajya nyakubwira emoze gufitane bangana mama kandi mabukwe eh nyoko bukwe yake nawe hari yagiye kwa mudugudu. Cyo kwa mudugudu se ukora iki? Ushaka urumva umubwire. Mudugudu wumva ibintu yadukoreye. Baze ko mudugudu yatwimye igipapuro cyo kubaka kandi nashaka kubaka. Ubu iki? Nibyo mama yagiyemo bagiye gutukana vyanga yarakaye. Bari bwesurane. None se ubutaka se ubwanyu? Ni ubwacu. None se bimeye icyemezo cyo kubaka gute? Ngo nuko ngo twaze kugurisha ngo babantu b'abazungu baje hano kugurisha. None se kugurisha ni itegeko? Nanye binyobere. Abantu baraho bagashaka gushaka abantu ibintu badashaka wanasaba igipapu ariko mudugudu agenge wanazi ko umuntu yanamurogeje ariko rero ndabona abantu ba mudugudu bashaka ihangana ry'abaturage utwigaragambye ndabona ari cyo kintu gisigaye ariko uzi ikintu gihari bihorere si bashaka ihangana se ndaje nanye imbere kuko bagomba guhangana none si bose bari guhangana na mabukwe n'umugabo wanjye ariko uzi ko ari n'abasazi wakora iki cyo giteye ubwo ugiye kumusaba cyangwa uri ushaka kuza byo ntafite kawumva nyine nakumvira ubusa cyetse kinyi ariko kuba gifite gura gifite ntago nagusaba ikintu udafite ni kinsabe tashaka umwanya tutegure handi hantu hatari hano ngira amatsiko gutuma numva yene nimvukuntu icyo kintu nzagifata umwanya wacyo ntagari cy'umunsi dutegure handi hantu hatari hano iyo ukibikase ukareka kutuma numva nza kuba ndi hose ndagoma ntekereza ikintu ok urashaka ryari ok ni byiza ikindi banyemereye kunsohokana wabonye akazi ni byiza ko zanakikubwira wansohokanye ubwiye mpamvu rero ejo dusohoke tsuke na kibazo nyine nkuri mu ideni ryo kuba baransohokanye naje ejo ndagusohokana nani yo kintu kuko zino ma icyumweru bibi nta nze ko umuntu ufite amakuru atarambwira kandi ngo ateye ubwoba bibose aha ibaze umuntu akubwira ngo ufite ikintu ngo kimwe ubwo bamushaka kubwira ubuse ndi businzira uyu munsi okay ubwo ni byiza nange biramfashije ejo tuzagenda wakimbwiye ko nejo azaba njye nawe n'uyu munsi akaba njye nawe wakimbwiye ejo uyu munsi ni njye nawe ejo ni njye nawe ariko nabiteguye ko ejo ariko nzakikubwira urakoze gutuma ntaribuze gusinzira nanze nkubwiye mucye ntabuzwe usinzira gusinzira mfite nyine amatsiko y'ibyo bintu kandi wamubwiye ko biteye ubwoba oya nago biteye ubwo humura zisonye natumye gihorere icyo ugomba gukora ndakiza kandi mama nuri agapfumukazi none kiri wakora se nabona aragupfumaguraho se ngiye kunkunda se buriya abanzi bawe wana barashize
mba ndi gutebya kandi niyo nge ndo umupfumu kazi naba narakuroza uhoro nyine nundi warandose namba warandose na sinjama sinsinzira aho utari umupfumu ni hehe ibinsobanuye nge nkubuza gusinzira se nge nda mora ngutekereza warandose wamaye uburozi bwo gukunda nyine ni uburozi wamaye nune se nge singutekereza ngewe eh ubwo nawe ndo umupfumu gabo ubwo nawe uri umupfumu gabo none eh ubwo ndo umupfumu ubwo yari umupfumu kazi bashira umupfumu kazi ahubwo ni nawe umupfumu mubaho twararoganye turu dupfumu n'udupfumu kazi ha waro ngombuye nsubira wanyu ugaruka ubuze ubimbwira uko naga byo byari bikubuzanye naga cupa urabivuze karaguruka none se ujuje kumira gushaka mama utangiye kubimbira mo ko ari ngombuye none se si wanyu subira wanyu uze ubimbwira ari byo bikubuzanye uvuge mwiriwe dutangira ikiganiro ndubushyashya asundi we kutageza ku murugo nukavanga dosiye eh we kutakiza mu rugo wanyu nayishamaje kibayo ndaza mukanganiza gusa n'umugire cyo munya kiza hano se ngiye ko naje wanyakirije iki no witekereza kuri bwije kintu ndaza nitwaje icupa ry'amazi senda soma kugira ubwo butanyica cyangwa umutima ukamfata nse nahantu nzabanyweje gushima utuntu ubwo ufite n'ubwiki kandi ikintu cyaguteye ubwoba ntigutegeye kitanira ubwoba kuri wowe nda bisiko cyoroshye n'ubushaka ahese nyine nta kundi ubwo utunyumva no muri mode y'ubushaka ntabwo nahinyuze ubwo Hey, Pater. Hello, sir. How are you doing? I'm good, bro. Is everything okay? I'm sorry. I was busy. I was doing something here. But I think I'm not late. How are you? I'm good, bro. I'm good. Okay, great. So, I came here to talk to you and discuss about your investment. So, tell me, Mbwira. Nari nkwiganye kandi hari ukuntu njye n'umuvuga ikinyarwanda gake. So tell me, what are your plans? Muri gupanga iki muri iyi minsi? Iki muri gutekereza? Abaturage b'ahantu bari kutugora cyane. Yeah, I see. Bari kwanga kuduha ubutaka bwabo. Yeah. So, twafashe icyemezo cyo gusubira Kigali. No. You can't do that, sir. But the problem is your approach. The way you approach people, the way you convince people, it's not the right way. We shall do in my way. So, hari inzira nge ndi gutekereza dushobora kuba twakoresha. Kandi ushobora kuba yakora cyane. Kila. Yeah. Ese ko mani ibitekerezo bitarenga hafi. Hari ikibazo ufite? Ndimo ndasaza. Buriya se. Abantu bashaje ariko urabazi. Ntabwo ndi gusaza.
byo kuzana umunganyari cyangwa iki? Uyu gusaza cyazi za bukuru. No, I'm running out of time. Okay. You know what I mean? At my age now ni kuba ndi umugabo windi ufite na fiance. Nawe ni kuba ndi umugabo utegura kwi Maria, ni kuba ndi umugabo ufite inshingano kwa cyangwa se warangije no kwi Maria mariage ndanga ufite umuntu mita papa cyangwa se ufite umuntu uko ibyo ni ibintu ibyo bintu igihe cyabyo kigeze birago so sinumva ko nyine byaba ari ibintu byatari gusa uzi imyaka amaze kugira and why agamani you know I'm hard worker umuntu wawe nyine ubwo nagaraza kandi ndi responsable ubwo nyine umuntu wawe nagaraza ariko naza bizacamo very soon nzajya ubona ibitekerezo bigiye kure ibyo umenya ya birumvikana cyane ko abagabo muratekereza cyane so rero natwe dukorana tubanye neza nta kibazo tumaze kuba abashuti mfata nk'inshuti yanjye ya hafi ya gacha so rero mfite cyifuzo urabona James ha bashuti agira nahanga menshi cyo nifuza ko naza bahuza mu kamishuti ya si ura just uramuza na James why kugira ngo nk'umuntu uzi ko nyine mfite umufiance mwebwe the people think that you have a lot of money you can buy their lands and use it in your own profits nyine barumva ko muri ko muri kushaka kubarusha ubwenge ariko binyuzeho akaba ari njye project manager wanyu cyangwa we nahabera umudila hagati yanjye namwe hagati yanjye yanyu n'abaturage ntaba ndimo nk'ikiraro you can do it twabikora kandi byakunda you can ask me how uburyo twabikora nge nshobora kurangura ubutaka means I can buy their land go senkaje mbugura gake gake mbukita ubwange nkaje kundi muturage nkagura ubutaka nawe bukaba ubwange nubundi gutyo sasa at the end hazaza nkaba waherereza okay so good idea sure ndumva naza kuvuga na my mom so ngumbisha abitekereza for sure your mom is a business person yeah. I like her yeah. attitude yeah I like her mind about business yeah she can understand hanyuma ukaba na urahanga nk'ishuti yanjye kandi I'm your friend and that's all exactly why do you need to introduce me to you ntago ngira inshuti nyinshi z'abasore so that's why kugira ngo nawe nyine kubga piece of mind iwe nifuza ko mwahura just kuri video call mukamenyana akakumenya akamese kila man nkurumbwira mukorana ni muntu ki bimeze gutya na gutya so yamara kukumenya mukayamu navugana mugana ma numero nyine like atari nyine nimuvugane kubera ngewe gusa cyabyo ibintu biragoye nago bigoye wallahi biragoye nokuri gahumbira no nese we nta kintu uzakora just nokwicara hariya so what do you need to do that you don't need ntabwo ndashaka gutumira mu rugo for sure nago ukeneye why ndashaka ko mumenyana just maybe nagiye kiragira you still have a lot to learn about me nta kindi kintu nenda gukoresha you are my good friend so rero nk'inshuti nungutse kandi nkabona hari ibitekerezo runaka tugenda twungurana nifuje ko wamenyana n'umushiri wanjye ejo nejo bundi niyumva turi kumwe ntazumve ko hari ikibazo amenye nyine abantu dukorana inaha
nk'umuntu nyine nawe udakunda no kujyana n'abashuti benshi mu gihe cy'amayaje ukaba wazana mu mbere inshuti hafi ukamwambarira, we never know, mushobora no gupanga ibintu byinshi abagabo ni muri ibintu muhuriraho byo mwahuza, you know. So jewe cyari icyifuzo cyanjye nyine. And I think you can do it in a better way. So, ishinara za kumbwira we call you. Yeah. You shall call me. Yeah. Tumenye ese turabikora gutyo cyangwa you are still pushing harder to get your land. Okay, thank you. Thank you, sir. But you can give me some money. Okay, for so wait. Then I'm good to tell mom. Then we pay. Okay, it's okay, but I'm still convincing the people. It's very hard. I bought them beers, I bought them some meats, brochette, but they're still, their mind is still closed. Okay, wait. So okay. Wait till 30. Okay, sir. Okay, thank you, bro. Take care. Nice journey. Thank you. Yeah. Okay. Greet your mom. Thank you. Tell her that we missed to talk. Okay, thank you, sir. Thank you. Okay. Kuvarimo wenda kuzaze busirwanyu nga nabona gani imagine ko twabaga turi kumwe ogati yanye nabo na naguzi wacu sinzi wanyu ndaza kugiza kugipanga ugeta winjira that's all and this time ndashaka yikuzaza mu rugo niyo mpamvu mbikunze urabinyemereye. Yeah, it's okay because ari kuzima ingingo yo kuzi wanyu na I can't do that but nimba bisaba kuzaza wanyu aho utuye nga nabona why not. Yeah. Okay. Thank you. Urakoze kubinyemerera. Yeah. Okay. Nange nangiye gusubira inyuma n'umunsi ntabwo ndi buje hano. Okay. Sawa rero ubwo. Ngereje ku muryango neza. Ah. Sawa rero ubwo turasubira we talk on the phone. Yeah. Sawa, thanks. Take care too. We can read it says. Then you come here, I love you. I know. I come and I'm giving you me too. We are not going to call Urang. We are going to call Nancy Huang. Ah, we should have come on the other side. We are going to know Nyang. Ah. Urananze. Mimeze bite se ko arangaye. Isuka nawe baguterura bakakwiba warangariye muri ibyo bintu byanyu. Oya. Ewe, kanje kureba ihene nashize ku gasozi. Oya, umva se. Iki se kandi? Umva nkubwire. Shana nabonye gira menshi nkanje. Ariko se. Okay, ariko sindi butinde. Ubonyura ku muntu no kumusuhuza. Sinari musuhuje se. Se biraba bihagije. Mushaka ibihe. Ukasuhuza umuntu ukamubaza amakuru se yagize ubimbaza wari uvuye heza. Sha, mvuye mu rugo ngiye kureba ihene naziritse ku gasozi ko batazi ibye. Burya se uzi no kuragira ihene? Uzi no kuragira ihene? Ikintu nazi se ni iki sha? Ko twebwe tuba turi arya ya za nyamaswa bazitwa inyamaswa bazitwa bita indya byose urazizi natwe mu cyaro tuba turi nkora byose. Ahubwo se twaraburanye se niza neza wanze kunyitaba kuri telefone. Aha, ntaguheba nawe telefone se nzayibyara. Baguhamagara ega umuntu aba ari mu bintu byinshi ari genyine usanga ndi mu ayo usanga ndi mu bintu byinshi nkamara uko nkuvugisha ariko numva nkeneye cyane gize ndebe. Reka turebe aka kantu. Ikibazo ndi kukubwira si icyo. Nyine nkeneye ifumbire yumutse atari yaye ndi tose. Ushize umwanza ni ifumbire tose no kwitunda byari bigoranye.
Aya iriya yo nimbi rwose. Iriya wagira ngo izana n'ibishoroga mu bigori. Oya ndacyakeneye guteza intanga zangurube zanjye. Acyacyororo cy'ubushize cyari cyiza cyane. Nibyo nshaka gukomeza zira zindi z'inyarwanda zikambiramo. Asaho nta kibazo ubwo wowe. Mwebwe nimuhagera ibyo bindi tuzabivugana mwahagejeje ifumbire ibindi byihorere pe. Intanga ikunda ryawe ry'amafaranga. Umva se. Ni keza. Nuko. Wari murebe iki se ko nabona gari waranga ibaze. Ko nturutse rwiriya mu ishyamba no nkandagira n'ibi bintu byose ntibigukange ngo. Ukebuke siko inanga kera nuko wagize amahirwe ukabasanga abajura barahavuye ubundi ari nka kera iyo kamera bayitwara ugasigara ubona ibishanga ibyo binyeganye gutaza mu ntanyuze uzanye mu byo kwitwara reka nyifate aha uzi iyi kamera bayitwaye umva babansubije kuyisuka neza neza nkwita nigumira hano mu cyaro rero ntukayirangarire muri mu muhanda batazayikwaka urumva nari ndi kureba video nari maze gufata ahantu uri kuhasa neza pe Katurebe. No, asa neza. Ariko so gusa neza gusa. Habwo nabantu barimo nabo basa neza. Nagashoboye. Eh, nuko riye banga. Nese bararuta baramwanzanya sha. Abaheze. Niko mana yanjye. Nacyaje uruho aragifashe. Rebo, rebo nazahe ni wowe. Sa wagize imana yabari kera bari kwitusangamo. Ah! Nazo kunihene zawe nazikamye nazi kari zawe. Aya izo nizo kwa mama Niyori. Eh. Naringiza. Ahubwo no kwa zisa zose nizamu harya nuwe sundu ndabikubwira urabizi. Eh kugira amazina yaza ariko ntago bizo. Ihene se zigira amazina. Eh go hari za musheru za mukara za Jewe ntago wabimenye. Umva se nkubwire we ahubwo njye wazamfuta agafuta nkashyira kuri Facebook. Agafoto gusa. Kamufita agafoto. Kameze neza ukangira n'inzobe. Ariko apa n'inzobe nyinshi. Ubundi rega nge. Ibihe byose bikavaho. Nibyo nagiye nkubwira. Apa ariko kumfata aho. Reka nyine nkubwire, sibyo? Wowe ntacyo uzahagira uzasanga hari ibyara hino. Yari nzo. Ah, Gani? Shura honga osi. Oye kada, ni mgo nyi zadore hugo nuko na enje guchana. Afata chino jiti. Gira honji. Enje. Anisi unwasa ucha anurcha. Hugo so wanyasiri je gani. Wanyasiri je kuzi. Enje kuita chere bila hii bila hii. Na hugo ndi mgo nyi zavitesi. Niso. Mazu mwanya wicha ya nose. Iyi nayo ndi hano ndi kuvugira kuri telefone mvugana n'abagabo banzanye ifumbire. Ushize uzi ibintu wankoreye. Ariko se nabimenye nyine. Banzanye ifumbire tose. Cye byo amafumbire rero burya se njye narabimenye. Nabyo wamenye. Nika nandi kuyatira ibirayi hari mu nzu. Ndi kugira ngo rero ntege. Kujye kubite kutinze. Hano mu nda nyine iyi ndanje ukagira mu nda zero aya mabere ukatugira dutonya. Rero kayituma amaso manini nk'ayinyana. Ibyo nibyo ushaka byonyine? Umva, ndahita nshyira kuri Facebook. Sanza kumuzana uriya muzungu. Bazizana kuri Facebook yose n'abanyabari abazungu benshi. Uzi noneho se? Njyewe ndashaka kuzagufotora. Nindangiza mufate nkushyire mu butayu. Urumva? Kandi abari imicanga? Umva, ku mucanga neza. Nushaka uzambwiye nkushyire ku ninono y'inyuma hari n'amazi. Aya bantu mu gashara no bahita bandogesha. Bagira ngo nagiye yo we bandogesha. Ibyo ngibyo uri kuvuga ngo duheringe ibiki? Nzaduhanagura twose neza neza. Kurya nawe uzirebwe ukiyoberwa none nibwo uzatubona bwa bwiza mba nkubwira ubundi uzamfata araryari si cyagiye kutumfotora kano kanya aka se kanzu aya urabona aka kanya wowe wagenda nyine ukazashaka no kuntu wambara neza hanyuma nka gufotora dufoto dusa neza sibyo se nta kibazo nawe nyine mbwira umunsi kugira ngo umunsi sinzajye mu kabande ntazagira amakaka makanje akazagaragara muri kamera umunsi se sinzajye gukura ibijumba umunsi wo nta kibazo urebye ariko ntukamfateho shawe utazaneza abantu ntago mbikunda pe we ntago uzi amagambo yo mu gasharo
urajya ngo bazabwe ngo natwe badufatiye mu gihuru nta gihuru ndajyamo ngaho rero uzaza kumfotora uzambwira sibyo cyane nta kibazo unyandikire message ya wenda kwera kare kumfotora ndayibona yose none urayisoma umbwire ubundi wowe nzakwegukana ibyo uba wigira byose gaki nkomeze nikorera akazi Murangi ameze neza wanga buri iyo nariye mu gitondo mba ameze neza umunsi ndi kugira ngo nteke nibara gukenshire muri bya bisorori byacu bijya bituma bidahora nyine uza gusonza ze kurya noneho kurya yanjya nkwirihehera ishoka irahari irihe umuhari wa mu nzu irahari mbeho yegetse kwasiriza dore reba hari inyuma yakaragaza ukihene so kusumba ndi mu biki koko jojo nange narasaze pe nkubwo koko umugabo wanjye ari yitonda kari umwana mwiza kari inama nkumba numviriza nkashidikanya ibiki koko ibaze uko n'ibintu byose yavugaga vwangwa intanga ngwi ngo mafumbire ngi biki ibintu bidafite umutwe n'ikibuno koko nkarinda kujya kumwumviriza nange sinzi ibyumva ndimo usamana ukomeza umurinde umundindire eh nange sinjya nemera gahe nta kibi buri modire kandi cyo kugukeka